Yes, ashimwe nitwa Munyurangabo Olivier umuyobozi wa Ego Ministry. Rero nifuzaga ko hari urugendo twazakorana tuganira ku bintu 30. Amabanga 30. Umuntu ashobora kugendera aho ubuzima bugahinduka. Akava ku rwego rumwe akaja ku rundi. Abantu benshi bakunda kwibaza ese ni gute nazamuka? Ni gute nava muri ubukene? Ni gute nava muri aka gahinda? Ni gute nava muri iyi nzara? Ni gute nabona hari urwego ndi kugeramo? Ni gute imikorere yanjye yazamuka? Nkaha abantu benshi akazi, ngakura abantu mu bukene. Ni gute byagenda gute? Hari amabanga 30 tuzaganira. Ayo mabanga nuyakurikiza uzabona impinduka mu buzima bwawe. Kuzamuka kujya hejuru, kugira urwego rwiza, kugira garade nziza, umwanya ushimishije, umwanya ukenewe mwiza, ni kamere y'Imana. N'ubushake bw'Imana. Bibiliya ijambo ry'Imana ravuga gutegeka kwa kabiri. Ibice 28 umurongo wa mbere. Ngo nimugire umwete wo kunyumvira. Nimugire umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe. No kwitondera amategeko yayo yose umutegeka. Bategeka uyu munsi. Ngo Uwiteka Imana yawe izabazamura. Uwiteka nugira umwete wo kumwumvira no kwitondera amategeko ye azakuzamura. Imana izakuzamura igushyire ku rwego rukomeye. Ni isezerano ryayo, ni isezerano ryayo kugira ngo uzamuke, kugira ngo ugere hejuru. Ese byashoboka ko mva ku buzima nari ndimo nkagera ku bundi? Business yanjye ikazamuka, serivisi yanjye nkayameliora, abantu baranshima yego, ariko nkakora nkazamura ku rundi rwego ngatanga serivisi nziza iryoheye abantu, ngakomeza nkazamuka hejuru. Yego, byashoboka. Ibanga rya mbere nuko muri weho ukiri inzozi. Iyo ufite inzozi ugera hejuru. Iyo ufite inzozi ugera kure. Iyo ufite inzozi ugera kuri position ishimishije. Hari umugabo umwe uba afite imodoka ya miliyoni zirenga 40. Ni nk'amadolari nk'ibihumbi nka 70 wenda gutyo. $70,000 by'amadolari imodoka yiwe. Yakoraga amafaranga 18,500. Ariko ubwo ngubwo ari ku rwego rukomeye, afite abakozi benshi, afite kampani ikomeye. Yahembwaga 18,500. Rero iyo wagize iyerekwa ubuzima burahinduka. Ubundi umugabo anezezwa no kugira intego. Iyo wagize iyerekwa ugera kure. Ijambo ry'Imana ratubwira itangiriro 37 ku murongo wa 5 ngo Yosefu arota inzozi, arota umubawe uhagarara wemye. Iy'abavandimwe be yikubita imbere y'umubawe, umubawe urahagarara. Iy'abavandimwe be yikubita imbere y'umubawe. Yosefu abwira abavandimwe bati narose inzozi, ndota umuba wanjye uhagaze wemye, iyanyira uzenguruka yikubita imbere. Ah, bararakara ngo uzatuyobora. Abo kuri ku murongo wa 9 itangira 37 ku murongo wa 9 ngo Yosefu ngo nanone arota inzozi ngo abone ukwezi n'izuba n'inyenyeri 11 ngiye kubita imbere ye.
bimubamye abirotorera ababyeyi be bari kumwe n'abavandimwe ah isarabo none uzatuyobora twese tuzakubita imbere Yosefu yari afite inzozi iyo ushaka kugera kure ukeneye kugira inzozi ukeneye gutekereza uburyo iyo hoteli yawe yazamuka kurushaho utanga serivisi nziza ushaka gutekereza uburyo uruganda rwawe rwazamuka ushaka gutekereza uburyo ubukene wawe uvamo ukajya ku rwego rwo hejuru ukajya kuri grade nziza ikomeye ibanga rya mbere ni ukugirirekwa ni ukugira inzozi hari aho ushaka kugera muri wewe ukishyiramo ko ari aho ugomba kugera muri wewe ukumva ko ari aho ugomba kugera iryo ni ibanga rikomeye gira inzozi kugira ngo ugere hejuru gira inzozi imana yarabyemeye imana irabishaka bibiliya ijambo ryayo yavuga ngo izaguhindura umutwe ntizaguhindura umurizo imana irashaka kuguhindura umutwe ese ufite iyerekwa ese urashaka kugera hehe isezerano ry'imana ni ubuntu ariko ntabwo rihendutse iragusaba ngo uyubahe uve mu bibi uve mu ngeso mbi ubahe amategeko y'imana wumvire imana uve mu busambanyi uve mu businzi uve mu burozi uve mu bidakwiriye uve mu ngeso mbi imana ikuzamure imana ibwira abisirayeli ati nimureke ibibi nzabazamura nimukora ibibi muzagira ibibazo rero kuzamura kugira ngo imana ikuzamure kugira ngo imana ikugeze hejuru umvira imana gusa ni ibintu byoroshye reka ibibi reka kugambanira mugenzi wawe kura ishyari mu mutima wawe ubone gukora kw'imana ubone kugira neza kw'imana gira inzozi imana ibahe umugisha imana ibazamure tubone abanyafurika dutera imbere mu buryo budasanzwe iyo ugiye kureba statistike abantu ku rwego rw'isi bari hejuru usanga mu by'ukuri muri afurika nk'umuntu waza mu myanya ya mbere mu rwego rw'isi ushobora kumubara mu myanya ya 50-70 ariko natwe twazamuka tukajya mu myanya yo hejuru mu myanya ikomeye mu myanya itangaje yewe niba ushaka kureka kuvuga ku rwego rw'isi ariko ahuri kugira ngo uzamuke ugere hejuru umvira imana imana izakuzamura Martin Luther King yaravuze ngo ntabwo ushobora kugera ahantu hadasanzwe ntabwo ushobora kuzamuka mugere ku rwego rudasanzwe mu gihe urwego rurimo ntugushimishije garade ufite irakunejeje ntushobora kuyivaho mu gihe wumva ko ikomeye mu gihe bizinesi yawe wumva ko serivisi utanga ari iyo ngiyo ihagije ukumva ko utatanga serivisi nziza irekisera iri hejuru ngo abakiriya biyongere waguma aho ngaho ariko niba ushaka kuzamuka niba ushaka kugera kure kora ibintu bidasanzwe umva ko aho ngaho ugeze hari ahandi heza haruta ufite abakiriya uyu munsi 500 umva ko ugomba kugira 1000 ifuze kugira 5000 zamura serivisi nziza abantu bakugane tanga serivisi nziza imana izakuzamura uzagera ku rwego rudasanzwe uzaba umutwe imana ibakomeze imana ibazamure izamure umugabane wacu izamure igihugu cyacu tube abaturage bave mu bukene tubone impinduka mu buzima mu mugabane wacu mu izina rya Yesu amen.